Ariko mana yanjye. Amasinyesho y'umusaza ntazaneza ikibazo pe. Mushiki wanjye nawe ngo niyawe ati gitoki, sha ariko mana naragowe, sha. We gaju. Gaju. Se gaju yagiye. Sha umva sweetie. Buriya rero wowe hari ikintu utabona. Yewe niyo nje kugusura nkasanga uri kumwe n'undi mukobwa. Mitangata nyine nje nkigendera. Si stress untera nkazizo musaza wanjye ntera ngo tinzara zanjye yewe ngo ngende nzihatishe ngibitoki ndabwiye ko giye nago ngwiki umva peri nawe yongeze mu rugo mu gitano no gusenga saa sita nimugoroba ngo nta muntu mese ngo waryama ngo adasenze ngo umuntu yahura n'amadayimoni ubuse abantu barara badasenze hari ikintu baba aya mwana nibi wanyu nabwo ariko mubayeho nabi kabisa ubwo buzima njye ntabwo nabushobora yewe buri ubuzima nkunda ubuzima bwo kwiryohereza kwisohokera yewe nkarya burusheti nziza numva nshaka hoteli yariyo yose numva nkeneye hariyo mbamo ngo aya mwana ndi kumva musaza wanjye ari kumpamagara ndaje turasubira yego mwana uraka ndaje igitoki wabanje kugihata mwana niba iki sawa mpamagariraga nk'aka kazi ukamenyereye igihati igitoki nyine usobanura umukobwa nkajya wawe ukwirwa agiye nkora muri ayo makashi wagiye akoramo wawe usa nayo mana waba urandebera nzanirirwa amata ibitoki ndi umuhungu wowe urirwa mu nzu wicaye woze inzara yumvira ni ukuri kumana ngo ari umuhungu uri umuhungu uza gute cyangwa nawe ugushanga uriya musaza ujya muri ayo masengesho yanyu murara musenga ariko hano murasenga mana yanjye yesu we uzi ko hari igihe musenga nkumva mu ndwaje umutwe nyamara gaje gusenga ni ubuzima urashaka kwifata nka mama ukunda niba papa agenda mama se yananiye papa gute mbese kuba yarabwiye papa ko yabonye akazi i Kigali akaba yaragiye kugakora papa akazana bya bindi by'ikirokore ngo nabireke ngo agiye kuba indaya ngo agiye kugira ibiki agashaka kumushyira muri rya torero ryabo bashinze ngo ajye yirirwa agenda amufasha mutwajije ibitabo umva mama ndamushyigikiye nimushaka nanjye muzanyirukane nzagenda njye muri hoteli nyene nkora akazi urumva neza ntawe njye mu ntege kadi nushaka kugenda ubibwire papa ubu ntabwo mu kintege ubu narakuze iyo umukobwa yameze amabere aba yakuze iyo najya kwirirwa mutegeka abantu mwirirwa mubagenzura uko mushaka wowe wajya uhata ibitoki uwo mucakara gaje ushaka kumenyera buriya ntabwo nzi umujinya wanjye nahita nkubita n'ibitoki mu maso ujye guhata ngo ukubita nde uzi ko wanyibagiwe gakubita so ari gusokoza mukaso ukamusiga amasusa cyangwa amasuragura wanjijiwe ngaho sibeshye unkoreho amasuragura nyine cyo uzi ni ukurara usura mu buriri no gufura amashuka byarakunaniye ndabeshya se ntazi kuyifurira ubundi se afurwa nande wowe icyo uzi kari ukwirirwa unywa ibitabi warangiza ugashyiraho na bya bindi leta yanga irwa yamagana ku ngufu ugahisha na papa se ubundi wazamubwiye akagusengera ibisatsi bibi gusa kugira ngo nizantuze nako za yuda yuda suramuzi cyo kurange numva ngo ni isodo ariko udahuje n'ababyeyi n'umutuku mubi nk'uwiye nka buze nijye ubwira cyangwa uri ku cyoma ariko nako ndibeshya uri kuri telefone ngo umutuku mubi nk'uwo inka inka y'umutuku siba hehe ahubwo iyo bavuga inka y'umukara ariko se bavuze inka y'umukara nanone waba usa nk'inka kandi wowe ukuntu usa rwose naba nguhaye ibyubahiro bikurenze pe umva nkubwire niba mama afite aho yambyaye nawe afite aho yakubyaye umva twarahuriraga kuri twa tunyonyo tudushikagura tumeze nk'utubwa ariko njye sinari imbwa imbwa niwe yirirwa ihata ibitoki ari umuhungu ipfa amagara itereta ubukobwa butanashinga ayo wavuze abakobwa mpita nibuka ariko ejo bundi wari uri kugenda n'urwana rubi we mbega uzi ko yagenda nkabona amaguru aratambitse nareba n'ibijisho byawe ukabona murahuye ishaka kwa burakereka nkubwiza ukuri rwose uri musaza wanjye pe ariko rwose hindura sitire bariya bakobwa muri kugendana muri iyi minsi ntabwo basona pe ntabwo barya ahubwo mfata neza ubu muri iyi minsi hari ibyana twiganye bimwe bya hatari bya danje bya cini bya umva ewa wahita ukijyana usibye ko papa yakigukubitana cyangwa akaguteza amasengesho mugahita musora mukiruka ku gasozi ndakubwiye n'ikindi gihe ahubwo reka mwe barebe kuntesha igihe urabona abakobwa b'iki gihe ariko se ubundi buriya gaju azi ko ndi musaza we ra cyo kuza papa nimba yarabyaye cyangwa utarabyaye yaherekeje abandi pe
nzahora ndiwe Gaju urakari Gaju urakari mucigura mwa pagani karame ariko papa naho ganiriye nabi ubicyumwe namaze mu masengesho no kuzutwita pagani ko ariko ari kintu cyangwa kubwira tujyenye kubwire kuri ya rumba Murandishije ikigunda mbona hangaha iminsi yose maze ndebera pe noneho cyarakuzukiza abasanga no munzu ibi nzabigeza ndimwe abantu ariko papa byose ibintu bireba gaje utwe kuri kw'Imana amasuku yose yahangaha muri uru rugare bagaje ahubwo papa gaje umusengera ave muri none ngo kwera gumiwe amazo no kumudembya ngo naragumiwe kagume munsi uri visiradi zikagusira mu zuko nandi soni umva reka nzagira mbubahuke karatangira akavuga ngo ngo naragumiwe yase nagumiwe he ndi hano batiwa nyinga yigira mu cyaro anjije ngo ngende ndi mu karagira gafata papa karamwihereranira gakaramubwira ngo icyumweru cyose amaze asenga nawe wakimaze uri mu bakobwa wari buze ukazana iyo ndaya ukayizana ikufira hangaha urumva gye ntabwo ndi umusamuraya muzanye no mushaka bya byuma byo bakisikana muze mwisi gaju ni wowe nzi cyangwa barampinduriye mu izina rya Yesu Kristo basimo kwishyira hejuru basimo umunwa munini nk'umu none mwamurayamura gusa nk'umusore abana babiri bonyine barajye barananiye gusa mbonye ko Imana itabeshya yari yabimbwiye Imana ndagushima kutadubeshya papa mbabarira ntabwo nzi ko waje pe nzahangaha mbona umuntu wambaye ibintu by'imikara ngo ni wa muvura ejo bundi waje nako papa ibazi kingi iki nicyo kimaze iminsi kizerera ngaho ngiye rwose nani kosa nari mwe mfite byo gutukana nari nibagiwe ntabwo numvaga ko uhari aya ya ujuvuze nduru kuri Yesu ari wanambonye reka mbike bibiliya ndabisubiramo